Sakwe sakwe. Soma. You be mumu. Gasome bakure wicaye ku mazi. Kajya mu mazi, kajya mu mwobo, kabona iwanyu hano. Agakecuru, ubundi dore ibyo nakubajije waretse ugasakuza ukabivamo. Sakwe sakwe. Part ya mbere. Yiteguye ngo dutangire? Ahubwo wowe uri ngo dutangire. Reka mbwire ntuze. Sakwe sakwe. Soma. You be mumu. Gasome bakure wicaye ku mazi. Kajya mu mazi, kajya mu mwobo, kabona iwanyu hano. Agakecuru, ubundi dore ibyo nakubajije waretse ugasakuza ukabivamo. Nuko nitubivamo se dukora iki? Kanakumira, umukecuru arandumbi. None se ubundi twazanywe n'iki hano? N'amaguru. None ko nakubwiye ngo sakwe, wigeze usubiza? Wambwiye sakwe, nanjye reka ngusubize sakwe. Kuko kagendera ku mazi we wari kunsubiza ati soma. Yizane tuyisome. Inyi. Inzovu. Nuko ye gasoma uburozi. Gasoma amazi. Gasoma intare. Gasome dayimoni. Gatandika amaguru ku gato. Ubona bazanye n'ibitutsi bibi kandi hano twazanye no gusakuza, niko kucyica byakunaniye nkiyice? Ninde wakubwiye ko cyananiye? Reka mbwire ntuze. Ngaho cyice rero. Ntacyo. Yewe, ibyo gusakuza biratunaniye. Abakecuru bari abakera, ubu se nkaho wavuga ko umariye icyo urubyiruko? Kamaramani uza muri we. Action. Sakwe sakwe. Soma. Wa gakecuru, ubundi ibyo ari byo nakubajije waretse tugasakuza ibindi tukabivamo. Action. N'amaguru. Wambwiye sakwe, nanjye reka ngusubize sakwe. Inyi. Gasoma amazi. Gasome dayimoni. Some satani. Gasome satani. Aha. Action. Witeguye ngo dutangire se? Niteguye, mukecuru.